Ati ntari igikoko nyankokomba mu gikombe kitaba izuba nabyagira mu mataba nk'umutware ubyagiye muzira amatege muri zo yitwaje ingabo y'ikinanira. Uti ngo mushyingire Gikori, niba utamushyingiye Gikori araguhekenya nk'amakoma, arakuyora nk'amamera, aragutera icumu rye ritanda ryacuze umutu ku mugamba kwa Ntwarabe. Kera habaye umugore n'umugabo babyarana abana batatu. Dusigasire umuco wacu utazacika. Ubusa bwaritse ku manga, umuyaga urabwarura, agaca karacuranga, uruhu ruravugiriza. Habayeho umwami w'u Rwanda, noneho umwami w'i Burundi niwe wateye uw'u Rwanda. Umwami w'u Rwanda yari afite abakobwa beza, afite abakobwa babiri, harimo Gikori hakabamo na Juru. Umukuru yari Gikori. Noneho rero umwami ahamagara abagaragu be ngo abatume, ati Kamagisha kamahingura, ati karame, ati Save ya Rwigimba, ati karame, ati Gitinywa cya Rusangiza, ati karame, ati muze hano mbatume ku mwami w'u Rwanda. Aragenda ngo abashakira inzoga, ashyira mu cyuho cy'inzuzi, ahondaho. Guhondaho ni ugutereka hasi nyine, ngo icyuho cy'inzuzi nyine ni urukebano bakataga igicumamo kabiri bagacamo inkebano, ibyo banyweragamo. Nuko noneho ati ngaho ati mugende mubwire ngaho, ati musome mucurure maze mbatume. Barasoma baracurura. Umwami w'i Burundi niwe wari intare. Ati mugende mujye kwa Mibambwe, yari Mibambwe. Ati maze mugende mumubwire ngo intare igikoko nyankokoma mu gikombe kitaba izuba ntabyagira mu mataba nk'umutware ubyagiye muzira amatege muri zo yitwaje ingabo y'ikinanira. Ati ngo mushyingire Gikori, niba utamushyingiye Gikori araguhekenya nk'amakoma, arakuyora nk'amamera, aragutera icumu rye ritanda ryacuze umuti ku mugamba kwa Ntwarabigwi. Bati ye, ubwo barahuriye barahutereye no ku mwami w'u Rwanda kwa Mibambwe. Bagezeyo nuko basanga umukumirizi ku muharuro. Umukumirizi ni nk'umunyezamu. Nuko arabakumira, bati turashaka Mibambwe. Nuko noneho umukumirizi aragenda ati hano ku muharuro, ati hari abagirwa ba ntare. Nuko undi ati babwire baze. Barinjira. Nuko babazanira, bati ngaho nimubashakirize imana. Bareba inzoga y'ubuki bashyira mu cyuho cy'inzuzi, bahondaho, barasoma baracurura. Umwe ati ndabivuze Save ya Rwigimba ko yigimbye rimwe kwica umuntu. Undi ati ndabivuze Gitinywa cya Rusangiza ko nasangije abantu u Rwanda rugacikira ku mugongo. Undi ati ndabivuze Kamagisha kamahingura ko nabahinguje u Rwanda rugacikira ku mugongo. Ati ntari igikoko nyankokoma mu gikombe kitaba izuba ntabyagira mu mataba nk'umutware ubyagiye muzira amatege muri zo yitwaje ingabo y'ikinanira. Uti ngo mushyingire Gikori, niba utamushyingiye Gikori araguhekenya nk'amakoma, arakuyora nk'amamera, aragutera icumu rye ritanda ryacuze umutu ku mugamba kwa Ntwarabigwi. Ati nuko abatumye, ati nuko adutumye. Ati mugende mumubwire, uti ngo niba umuteze icumu ryawe ritanda, ati ngo aguteze umuhungu we Ncyujubi uzagukoma ku ngoma. Ati niba umuteze icumu ryawe ritanda, ati ngo agutize imfizi ye rukoma n'izivuga rimwe ikica abarundi 50. Ati niba umuteze icumu ryawe rigamba, ati ngo amuteze indirira z'imishongi zirara zipfutse amabere ngo adakora hasi agasangura. Ati ngo ariko data, ngo ati ngo iminsi ni 8 kwa 9 akazagushyingira. Nuko barahuriye barahutera baragiye no kwa ntare. Bagezeyo baravunyisha ati ndabivuze Save ya Rwigimba ko yigimbye rimwe ikica umuntu. Ati ndabivuze Gitinywa cya Rusangiza ko nashangije umugabo n'umugore bakica umuntu. Ati ndabivuze Kamagisha ko kamahingura ko nahingurira abantu u Rwanda rugacikira ku mugongo. Ati aratubwiye ngo ubwo umuteze icumu ryawe ritanda baguteze imfizi ye rukoma n'izivuga rimwe ikica abarundi 50. Ubwo umuteze icumu ryawe ritanda ngo aguteze indirira z'imishongi zirara zipfutse amabere ngo adakora hasi agasangura. Ati ubwo umuteze icumu ryawe ritanda, ati ngo aguteze umuhungu we Ncyujubuhi uzagukoma ku ngoma. Ati ngo ubwo umuteze icumu ryawe ritanda, ati ngo aguteze umuja we Nyiranzarwe izagukubita inkari mu gutwi ikagutera ibibambaro. Ati ngo ariko data, ngo iminsi ni 8 kwa 9 akazagushyingira. Ibibambaro ni ibisazi. Nuko ubwo rero nuko ati ntacyo, ati ngaho, ati nimutare ibitoki, nimushake inzoga y'amuki, nimugere gute twitegure ubukwe, mwubake inzu. y'icyuzuriraho y'umwami azarongoreramo. Nuko ubwo bariteguye, baragize, bariteguye, mbese barubatse inzu uruburamunsi sinakubwira. Nuko iminsi 8 igeze, wa mwami w'u Rwanda ahekesheje, ashatse abakwe n'abahetsi, baheka wa mukobwa we, mukuru Gikori. Nuko noneho bati baragenda bajya kumushyingira. Noneho bamuha umuja ari we uzabateranya. Noneho uwo muja we ngo yitwaga Nyirakazabateranya, nawe yari yamubuze mu bukwe. Nuko ubwo noneho amuha umuja Nyirakazabateranya, aragenda. Nuko bararongora, ubukwe burataha, barabana, barabyarana umwana wa mbere, babyaranye uwa kabiri. Noneho ubwo Ntare ajya mu muhigo, ajya guhiga, avuye yaraza arivuga ati ndi umugabo, ndi intare, ndi igikoko, ati narongoye n'umukobwa wa Mibambwe Gikori. Noneho wa mujere Nyirakazabateranya ati uri umugabo, ati warongoye Gikori w'umuyoravu, ati Gikori utagira uburanga, ati unanirwa kurongora Juru unywa amata mu nda hakabonerana, ati unanirwa kurongora Juru ufite amaso nk'ay'inyenyeri, ati nawe ngo warongoye Gikori w'umuyoravu, ati nta bugabo bwawe, ati ibyo nabyo, ati nabyo nzasubirayo n'uwo bamunshyingire. Ati Kamagisha kamahingura, ati karame, ati Safi ya Rwigimba, ati karame, ati Gitingwa cya Rusangiza, ati karame, ati mugende mujye kwa Mibambwe, mugende mumubwire uti intare igikoko nyankokoma mu gikombe kitaba izuba ntabyagira amata, nk'umutware byagiye muzira amatege muriza yitwaje ingabo y'ikinanira, uti ngo mushyingire Juru, niba utamushyingiye Juru araguhekenya nk'amakoma, arakuyora nk'amamera, aragutera icumu ugera itanda ryacuze umutu ku mugamba kwa Ntwarabigwi. Nuko ubwo bahera ko bashyize, babahaye inzoga mu kibo cy'inzuzi, basomye, bahonze aho, barasomye, baracuruye, baragiye no kwa Mibambwe. Ngo bagezeyo baravunyisha, bavunyishije umukumirizi, ati baragenda, ati hano ku muharuro hari abagirwa ba Ntare. Undi ati babwire baze. Barinjiye, baragiye, bati ati ndabivuze Kamagisha kamahingura ko nahinguje abantu u Rwanda rugacikira ku mugongo, ati ndabivuze Gitinka cya Rusangiza ko nashangije umugabo n'umugabo mu Nyamirambo, ati ndabivuze Save ya Rwigimba ko yiyimbye rimwe ikica umuntu, ati ntare igikoko nyankokoma mu gikombe kitaba izuba ntabyagira amataba nk'utwaba byagiye muzira amatege muri zo yitwaje ingabo y'ikinanira, ati ngo mushyingire Juru, niba utamushyingiye Juru araguhekenya nk'amakoma, arakuyora nk'amamera, aragutera icumu ugera itanda ryacuze umutu ku mugamba kwa Ntwarabigwi. Nuko Mibambwe ati mugende mumubwire uti ngo uragapfa utarongoye Juru, uragapfa uterekeranye na Juru, ati tu turakazira inkokora ya Juru, urakazira uruhanga rwa Juru. Ati mugende mubwire ngo nagushyingiye, yagushyingiye uwa mbere, nagushyingiye uwa kabiri. Ubwo barongeye basubira inyuma, barahuriye, barahutereye, baragiye no kwa Ntare. Nuko ati Save ya Rwigimba, ati harimo amakomari, ati Gitinywa cya Rusangiza, ati harimo amakomari, ati Kamagisha kamahingura, ati harimo amakomari. Amakomari nyine mbese ni ibintu bitari byiza. Ati aratubwiye ati ngo urakazira inkokora ya Juru, urakazira uruhanga rwa Juru, uragapfa uterekeranye na Juru, ngo tu ngo uragapfa uterekeranye na Juru, urakazira inkokora ya Juru, ati mwambare vuba, ati mwambare ingabo zize mwese mwambare, ati ingabo z'intwari muze mwambare dutere Mibambwe. Ingoma ziravuze, iravuze y'urugamba, bati ngaho nimutabare, muze mutabare, umwami aratabaye ateye u Rwanda. Nuko bahera ko bazana na ya mfizi ye ngo yari izi kurwana cyane, yagendaga imbere ikagenda ikica abantu ikabamara, n'umuhungu we Nyuje ubuhe. Nuko baragiye barateye, baratabaye. Nuko noneho baragiye basanga Mibambwe yicaye ku icukiro, mbese bahitaga mu nama, aho inka zataramiraga akaba ariho zikamirwa. Noneho naho aho hepfo yaho bakaharunda amase, niyo bitaga amacukiro. Amase bakukaga bayamenaga ahantu mu gisambu bagatondeka, bikaba ibicukiro birebire. Nuko barasanga rero umwami ariho yicaye. Nuko noneho rero Ubwo Ntare ngo amugezeho, ngo yari ariho nyine bamubyinira, ariko asinzira agweragwera, ntiyamenye igihe baziye, ngo amukubita umuhunda w'icumu, atembagara ku ntebe, agira ngo aramwishe. Barinjira, baragenda bajya ikambere, barinjira basanga Juru aho yari ari, bari bajyanye n'abahetsi, bamukubise mu ngobyi. Abatwa bazi kunyaruka nyine, bamukubise mu ngobyi, baramwirukankanye, nuko noneho baramujyanye. Noneho ubwo baragiye, bahamagaye rero umuhungu wa Mibambwe witwa Nyujubuhe, ati: "Mutabare," ati: "Ntare yateye, yaje kunyaga," ati: "Juru baramutwaye, baramujyana." Nuko baraza rero n'abandi nabo bashaka abantu bazi kurwana, nuko barabakurikira. Noneho baragenda, bageze ahantu mu rya Gihana, Nyamihana, naho Abarundi ngo barwaniye nabwo n'Abanyarwanda. Nuko bahageze rero, nuko bati: "Tuba ntibakidukurikiye," bati: "Muze twicare hasi turuhuke," ati: "Ati umwami," ati: "Ndananiwe," ati: "Ndyame nsinzira," ati: "Juru turamujyanye, nta kundi." Nuko bose baragandagaza, baracuranguka, kubera ko bari baraye ijoro bagiye. Nuko bararyama, barasinzira. Ngo umwami aryama ngo ahantu munsi y'igiti, noneho aryama ngo munsi y'igiti. Nuko ubwo barahururana na wa muja wa Juru witwaga Nyiranzarwe. Nuko araza yurira igiti. Noneho ngo ageze muri cya giti kiri hejuru y'aho umwami aryamye Burundi, Ntare, nuko aragenda ngo aramunyarira, ari kuri Nkari, ngo yikubita mu gutwi. Umwami ati: "Hi!" Ati: "Humura, nyiri Uburundi." Yongera ubwa kabiri, ati: "Hi!" Bati: "Humura, nyiri Uburundi." Yongeye ubwa gatatu, umwami ahita aca, ngo yishwe na za Nkari. Nuko ubwo rero bari bafite ariko n'imitsindo, bagiraga ibintu by'imitsindo. Ubwo ya mfizi iraza yahuka muri ba Barundi, irabarimagura bose bose, irabica. Nuko noneho ubwo Juru rero bahera ko baramuheka, bamusubiza imuhira. Nuko ahubwo noneho n'Uburundi n'aba bantu bateye b'ingabo z'i Burundi bose barabica, barabarimarima. Nuko icyo gice Abanyarwanda baragifata. Bantuza uwo muhungu rero wa Mibambwe Nyujubuhe niwe wazunguye Ntare uwo nguwo, nuko baramwica. Nuko Mibambwe n'umuhungu we Nyujubuhe baratunga, baratunganirwa. Aziye inkokora ya Juru, aziye uruhanga rwa Juru, apfa koko aterekeranye na Juru. Gikori bari bamuhetse, bamugariye iwabo ngo bagiye kujyana Juru. Nuko apfa atyo, nuko agenda atyo. Si jye wahera hahera Ntare.